Abahungu nibo bavuga ibintu by'ubwenge. Bari abahungu mugendana bavuga amagambo mabi. Baba bavuga slang, bavuga ngo sushona suyo kandi bari abahungu mugendana nibo bavuga ibintu by'ubwenge. Wa mukobwa we, kiriya kirimi. क्या है? Muri aho. किधर है? Mwanije ikinyamakuru. Sasa bamwirukanye iwabo, arashonje, yanyweye urumogi, arashonje. पढ़ा ले। Ni Sanju yaje. Umva, mpereze iyo kofi yanjye, utanyiba ndakuzi. Ufate n'ikinyamakuru akamuze wabonye ndi igisambo. Zana iyo kofi yanjye, ndabazi iyo taki yabafashe. Muzeru urwana ntabwo arwizera nubwo ari inshuti y'umukobwa we. Ni rwa Sanju, iwabo barwirukanye rutariye, ruza hano nako rwivumbuye, rwanze kurya ngo rwereke umusaza ko rukaze. Ruza gusaba icyo kurya mu baturanyi, rwareba abaturanyi barya, rukamira amazi. Muzehe ibiryo biramukora. Umusore ari gusoma ikinyamakuru, igeze nk'aho azi papa tumuhe ibiryo. Cyihorere, umukobwa ni inshuti ya muzehe. Ajya kunywa amazi. Sister, banyimye ibiryo mu rugo. Uyu mukobwa baraziranye neza ku buryo atari wa mukobwa yakwiyemeraho, aba amuzi neza. Papa, ndaje. Fata ibiryo ariko shyiraho n'umucuzi, eh? Shyiraho igiporezo twirire. Akagira gutya akaza hano kurya. Bamufashe yiba amanota yo banga ko arya, bamucyuriye arivumbura, akaza gusangira nande n'ibindi birara bibiri, Arafatika Boy na Rake Poromoka. Ka gakobwa ni agashuti kabo ka Derine, kakabazanira n'icyo kunywa. रतन जी पिताजी। Bwarakera atani. Yego papa. Mwana wanjye, nakuguriye agakote gashya. है पुराना कोट मत पहना, हाँ? जी पिताजी। Uyu munsi uraza kwakira igihembo cy'umunyeshuri mwiza. बे। Mwana wa, fata na karija poshi uze kugakenyereraho. Papa akunda uyu mwana aratanira tani mu irushanwa, mu marushanwa aba ari umuhanga, mu ishuri aba ari umuhanga, ariko ruriya rwo ni urugoryi, rwirirwa runywa amatabi, rwaramunaniye. Dore nguru. तो बहुत बढ़िया लग रहा है। अच्छा है ना? Agakote bakuguriye ni keza. मुझे 50 रुपए चाहिए। Ratani, wangurije 50. किताबें लेनी है। Urashaka kugura ibitabo? तेरा या नहीं? नहीं। Urayama? Ntabwo uyama. Oya, ntayo nguha. Kirarakara, wabonye? नया कोट रतन के लिए। Bamugurira ikote rishya, bakamuha na rijado poshi. Njye nta kintu bampa, naragowe. इस घर में हमेशा मेरे साथ ऐसे ही होता है। Buri munsi bimbaho, ngiye papa nta kintu ampa. ये देखो। Reba. ये देखो मेरी। Inkweto yampengamiyeho imeze nk'iy'umurisansiye wirirwa uhiga akazi, ajya kudepoza ikamuhengamiraho, nta kazi abona. Nzakora iki? क्या तुम्हें पैसे? Sanju, ukeneye amafaranga nkugurize? Ni agakobwa bigana kitwa Adeline. Ufite amafaranga? 40। Angurije nka 40 cyangwa 50, waba unkoreye umuti umusa. Nuko kiba kivuga kubera n'ibitabo, waba unkoreye umuti umusa, kandi wabwira ni umukecuru. वो तुझे चाहती है Ikigoryi. और तू उसका फायदा। Ufatirana umukobwa bitewe n'uko ubona agufitiye amarangamutima. अच्छी दोस्त है और उसे मेरे लिए फिक्र है, तेरे जैसा नहीं, समझा? Umugati asize arawufata, kanywukenyerereho. की कोशिशों का नतीजा है कि हमारे स्कूल के प्रदीप कुमार, अफजल खान और रतन लाल ने अच्छा मुकाबला किया। Nanone umuhati wa coach wacu na murari ntabwo ari ugupfa ubusa. Ikigo cyacu cyabaye icya kabiri, ndetse baramushimira mu irushanwa ry'amagare, bashimira uwabaye uwa kabiri. दिया जाता Iki kigo nubwo ari icy'abakene kiba cyagerageje, kuko ababarusha gusa ni ikigo cy'abakire barenze, aricyo Rajiputi. Yoga furere bemeza umusa, kiriya cyo cyabaye igifana, cyemeye kuba igifana. है। साल है रतन। Uyu mwaka wawe wa nyuma, Ratani, byibura uyu mwaka uzatubere uwa mbere, nzagerageza uko nshoboye. Ni Ratani, bamuha amashyi ni bagenzi be. Ni ikigo cy'abana b'abakene, abafite moto zabo iyo banyuzeho barabagurisha. Ariko mwana, kuki twavutse turi abatindi, rugira amahane mwana? Tugaruke hakuno. ए, ए, अरे। Gusa mukuru we iwabo bafite agakantine, abana b'abakire niho baza kunywera. Iwabo bafite agakantine gaciriritse. मुझे क्या लग रहा है, बंदा की तरफ चल कर दिखता भी तो वैसा ही है। Reba biriya byana byo muri Xavier School biba birya nk'aho ari inkende. Cheese sandwich, हाँ, cheese sandwich, दो cheese sandwich. Uyu nguyu aza guseriva abana bigana. जल्दी। We, duhe sandwich, uranyumva neza? Uyu akareba ukuntu mukuru we bamusuzugura, rwo ntabwo rwikoraho. Iwabo ni mu bakene ariko ntabwo rwikoraho. दो cheese toast बना। Sanju, nkorera amata abiri. Wapi, ngenzanira amata ibigoryi twiga mu myaka imwe, wapi. Mukuru wacishije make. There, I just avoided it. Mukuru wacishije make, mukuru wacishije make, ariko iki ngiki ntabwo cyakorera abantu bigana, wapi. Abantu twiga mu myaka imwe sinabwo nabaseriva, aho kubaseriva napfa. Bano babona utwuki kanjye gutereta, ni ibigo bibiri. गली को देख, try मारा। Reba ikigoryi ngo kigiye gutereta. Then hi. Bite? So, what should I order for you? Rata, nari nyikubwira, bamurya sini waje tugasangira, ndakwiyamye twazanye. Hey guys. I Ngwino dusangire. don't. Ndakwiyamye, ariko njye nsangira nawe twazanye. Ikigoryi baragikatiye, baramukatiye. Oya, ababireba byose yicariye mu gakantine k'iwabo, ntacyo aba ari gukora. Wariyemera, aba yumva nta kintu yakora. कमाल देखा। Muretse uzi urebe ukuntu ngiye Shankari nkora akazi kose, nta mukobwa natereta ngo yange. Ni rwa Shankari. बिल्कुल। Icyuki yebite. I know. Amakuru ndakuzi. तो कौन नहीं जानता? Ninde utakuzi, champion wo mu bigo by'amashuri wakoze hit? Abakobwa bakunda umuntu wakoze hit. Sure. By the way, this is my friend Rupa. Uyu ni inshuti yanjye yitwa Rupa. Turakuzi nta turakwemera, uzi ko umeze nka Rocky naha, usibye ko Rocky we Karashika nta nubwo yayisuhuza, nta nubwo Rocky we yikoraho, nta n'ikintu avugana na Karashika. Rocky wakoze hit namaze mvugana namwe iki? Cold drink. Uyu atangira kubasengera. Umva, uyu musore nawe ni umunyeshuri yigana nabo. Umva, baseriviye akabari abona mukuru we bamusuzugura. And the movie. Nta muginga ariyemera. It's so romantic, isn't it? When we last time went over there. Abagurira icyo kunywa. Uyu musore ratana yicisha bugufi, ni mukuru wa Sanju. बेवकूफ। Gutuzana fanta ukibagirwa straws, imiheha. Boy, जिस्म बड़ा है, अकल छोटी। Kiriya kigore gifite ubwenge nk'ubw'umwana. Uyakumva mukuru we bari kumutuka, gusa mukuru we acishije make ku buryo yemera agaseriva. Buriya Bibiliya iragira iti uwicisha bugufi, bano bamusubira mu kanwa, nako kwishyira hejuru bibanziriza kugwa. Just shut up, okay? Mfunge umunwa mwabaginga ngo umuntu ari gutereta, bimusubira mu kanwa buretse ariko. Uncle, just Birengagize, wibakubita. वो जलते हैं तुमसे. They're jealous. Yataye umutwe, barakaye, wibakubita. Take her. Just forget it. Bibagirwe. ये Xavier के लड़के सब Uyu arababara, arabibona, abonye ko hari ibigo bibiri bihanganye, ni Xavier, ni ibigo by'abana b'abakire, arabibona bose bari gupfa umukobwa. No, I can. Uyu ni Shenkari, ari kumwe n'abakobwa bayiyemeye. Afata ubunyobwa arabumira, ashyira mu gapapuro. Ni ikirara mu iduka ry'iwabo. Some guys, those guys are real lousy. Agakubita umukobwa ku itama, arirengagiza. Uyu kureba abona bari kurya ubunyobwa, niba ari bamumuteye kuko niba duhanganiye umukobwa avayo. Kigoryi guta umukobwa turi kumwe. B'abahungu baba bashaka kwigaragaza imbere y'abakobwa ngo bagaragaze ko barenze. Yabona ari kumwe n'icyo wa kigoryi ukoze ibiki. Bareke barwane bose, bakaraga ifiriti, si imineti iwabo babyuka babaha n'ibintu by'ibifu babavangira bikavamo igikoma. Ibigo bibiri bitangira kurwana, birwanira muri kantine y'iwabo. Imirwano iratangira katurore. Uyitangije ni cya kigoryi Sanju, cyo nta kintu kiba cyitayeho, ni urugoryi. Intambara irakomeza, rutangira kubatera amagi ya papa, amagi yo mu iduka rureye abatera. Muri karesitora k'iwabo habaye akavuyo. Umusa no ku biti ujyaho muri Rajiputi, aho ijyaho muri Rajiputi ninde uneye igi? Barwanira mu karesitora k'iwabo, rwo ni urusazi, nta kintu rwitayeho. Batera igi umwana, batera umusa uretse nere champion akubita igi wa wundi bemera cyane, arihisha. Uneye igi ni iki kigoryi kiri guseka. Uyu ni indwanyi, baramwemera, niwe ujya uba uwa mbere. Shinkari aza ku kigo arakubita, akubita ni nyina umwoshya. Uyu we kubateranya ari ibyana byiga mu bigo by'abakire, abona biryoshye cyane. Murwane nababwira iki? N'ubundi wanyu babyuka babavangira ibintu by'ibifu bikavamo igikoma, iduka bararisenye. Iduka bararisenye, muzehe avayo. ये सब हुआ कैसे? Ibi byabaye gute? Ikigoryi si yabitangije, mbabarira wineza muzehe, wineza umusaza. कि लड़कों के बीच में लड़ाई। Abaturuka muri iki kigo bita Xavier barwanye n'abo muri Rajiputi, batwangiriza ibintu byacu, tujye kubarega. Bidatinze baje kurega abanyeshuri bangije ibintu kugira ngo ikigo cyishyure. Bano bari abana b'abakire ku buryo bavuna intebe igura 500 mukabishyuza intebe y'5000. Baje kubarega. तुम शेखर Shinkari इस कॉलेज के कप्तान nka kapiteni wa koleji yacu चाय की दुकान पर दंगा। nta n'isoni ufite ryo kujya kurwanira mu gakantine gaciriritse? आइंदा ऐसा नहीं। Amakosa n'ayanjye, mubare ntibizongere. All of you! Mwese ndabirukanye, mbaye mbahagaritse, babakubise weekend. 2 हफ्तों के लिए तुम सबका हॉस्टल से बाहर जाना बंद। Mwese mugiye kujya muguma mu macumbi yanyu aho murara mpaka ibyumweru 2 bishize. Babahaye weekend y'ibyumweru 2, mubyita weekend. Bano baje kubarega, munatwishyure, turabishyura. Biba ari ibyana by'abakiriya byarwaniye mu iduka, birakwishyura. Tugaruke hakuno. Sanju, चुप कर यार। Sanju, rekeraho gucuranga wantu. क्या हुआ? Iki? Rajput के प्रिंसिपल से बात होगी? हाँ। Wavuganye na diregiteri wa Rajipoti? नहीं हुई और जाओ कंप्लेन कराने। Mwongere mujye kubarega nyine. Wari ufite ishyari ariko ry'iki? Queen वाली को आराम से पटा लिया इसलिए। Wabona wari wafuye abanyeshuri biga muri Rajiputi bitewe n'uko batereta abakobwa bo muri Queens College. चल दे दो ना। Mva nkubwire rwa Sanju. प्यारे टुन्ना, Muvande, ऐसी लड़की जिसे देखकर umukobwa ushobora kuba yanyemeza ngiye nkamukunda पर कदम भी ntabwo arakandagira kuri iyi si, nta nubwo aravuka. Njye ntabwo nikoraho. Uwo ni Sanju arabwira mukuru we Ratani. Sanju rari arabwira Ratani rari. Ako kanya barakwereka muri cya kigo cyigamo abakobwa gusa, ngo abakobwa bahogoje ibigo by'abahungu biri hafi hano cyitwa Queen's College. Hari uwaje, ni umukobwa utikoraho, wamaze wamaze, shwitu shwiti, nshingu nshingu, nuko baba bavuga abakobwa. Kariya gakobwa gashyashya ni akahe? आपकी बिगड़ी हुई बेटी। Buriya ni akana ko mu bakire nyine, iwabo barakangije kubera amafaranga nyine, ni agatesi. Hakunino barakwereka kuri ka gasantere abanyeshuri ibigo byose bihurira, baba bari kubyina abana b'abakire. Uyu ari kurya ubunyobwa bwa senkana, areba abana b'abakire bikaraga ku magare, abana b'abakire bakaraga amafiriti ku magare no kuri skate. Wari kurya ubunyobwa, abana batwaye amamodoka sha, abatunga n'abadudubiza furanse. Njyemeze nka poli, ndi gusoma no gusoma hobe byananiye. Uyu aba yicaye hano, agiye kubona abona mukuru, hari umukobwa ari guhakeya, ariko garamfurere garamfu buriya ntari mu kazi kose mu mizimu utabona garamfurere we. Reba garamfurere ukuntu yaciye bugufi, yabaye imbwa. Ah! Bakiro bagiye kubona abona cya kigo cy'abakobwa biza nacyo kisohokeye muri ako gasantiri. Ni agasantiri ikigo ibigo byose bihuriramo. Arafa tugendera ki barakurikira. कितने वाले हैं? दो chocolate milkshake. Duhe milkshake ebyiri. Arafati nawe avayo n'intore. Ah, muri aho, muri aho. कौन है तुम? Amakuru yanyu we, muri bande? Banyita Raki. Twahuriye muri deli mu isoko, ikigoryi. मैं पानी पूरी खा Icyo gihe twari turi gusangira snacks, ntabwo unyibuka? टीना नहीं है, टीना। Njye nitwa Rina, ntabwo nitwa Tina. Oh, nakwitiranije. क्या लोगे तुम? Tina baguha agaki nkishyure? Kandi Raki nta mafaranga bafitiwe na Arafati, buriya baba babeshya. चिकू चिकू। Mansera arabikubita, mwabigoryi mwe, Raki mubeshya abantu. Oya, bari gufana, we yibereye hirya abona udashoboye. Buriya iyo ushaje usigaho, n'iyo udashoboye usigaho. Wabona atajya kwiteza bariya abakobwa bo mu kigo cy'abakire, nta dufaranga yifitiye, ibigoryi bizamu. Muginga aradukubise, wagira ngo adukuyeho uruhu. Barakwereka modoka wa mukobwa mushyashya waje ku kigo bita Queen's College. सोचा तुम्हारे साथ चलोगी। Nimba uri mushya mu kigo, waje nka guherekeza. Ni agakobwa gashya kaje kubwira umukobwa mushya mu kigo, waje nka guherekeza. ये blue coat वाले देख रही हो, Rajput boys है। Bari abahungu ubona bambaye ubururu nabo muri Rajiputi, baturuka mu miryango y'abakire, na bariya bo muri Xavier School nabo ni imiryango y'abakire. हरे coat में। Naho se bariya? Oh no. Bariya? की तरफ देखना भी मत dear. Bariya ni abashonji, baturuka mu kigo bita Model School, ni ikigo cy'abatindi, n'aha tubita umwanda. पजामा छाप कहते हैं डियर। पैजामा छाप, हाँ। Tubita bazazenge bazazenge iyi, ntabwo ubona ko baba bashonje n'inzara ibagaragaraho? और हर चीज के भूखे। Bameze nk'imbwebwe zishonje. मैंने तो फैसला कर लिया। Cya kigo cy'abakene, abakobwa baca n'amazi, ngo abasore bahiga, ngo inzara ibagaragaraho niyo bari kugenda, niyo bari kwiga, inzara ubu uyibabonaho. Kanaja sasa uyu kureba yabonye icyuki, yabonye icyuki arumirwa. Yewe ga, yewe ga, kanopi waka we, ibigo byose byabonye icyuki gishya. Ah! Mwana, uriya mwana ntabwo yikoraho, aranahumura, ibigo byose byarumiwe. Ewe ga, yewe ga, ni bya banyeshuri byarigize ibirara, binywa amatabi, ngenywa ka Dunhill. Ni ubukobwa bw'iyi minsi, niko bwigize bw'umunyeshuri, ngo njye ntabwo itabi ariko ngerageza ka Dunhill. Ibaze ariko wapi, ngo njye ntabwo nywa itabi ariko nywa ka Dunhill, ngo ubwo ngo ni umusirimu cyane. Ni ubukobwa bw'iyi minsi bw'ubwana buto bufite bwa cumi na, ariko ngo kugira ngo bugaragare nk'aho ari ubujama, ngo njye ngo nywa Scotch, ngo wanshakiye Scotch. Scotch ni ibiki? Ariko sinzi ibintu buba buvuga n'ibyongereza bibi gusa. Kandi ubwo ngo bugerageza kuvuga icyongereza ngo bugaragare nk'ubusirimu, bukavuga amafuti nk'abwihorera iyo buri kuganira n'abana banjye, kuko njye ndi umupapa. जेके मल्होत्रा का बेटा है। Umva, uriya uje rero bamwita Marihotara, Shinkari Marihotara. Papa we afite uruganda bita JK Marihotara rukora ibyuma. यार, तेरी निशा में नजर नहीं आ रही। Ndabona nta cyuki gihari. Aba ni ba bana b'abakire babashe gushaka ibyuki, nta kana twacyura, nta tsindo rihari twatsindira, wapi. अबे, तेरी हल्की फुल्की पप्पी पापा के बराबर होती है। Ese wa wundi byagenze gute? Namuhaye akabizu gusa, akabizu kaba kabaye reka karashika. Umva, यार, वो लड़की kiriya cyuki gishya ni icyayi. Ewe gakanopi! लगता है। Uriya mu minsi rero menya ari mushya, ntabwo tumuzi. बाजू में क्वींस कॉलेज की रुखसाना बैठी है। Uriya bari kumwe yitwa Rukisana, yiga muri Queens College. Bano bafite amafaranga, amanura rinete ku bwibone. Wambonye se? Ninjye gangster wina, nanjye ninjye miss winaha. Yakwemeye. Jya gukora umuti, ntusebye igitsina gabo muri rusange. Kanjye gukora umuti, sinasebye abahungu. Ajya gukora umuti, ewa ntago nasebye igitsina gabo. चलो फसाने। Ikigoryi kigiye kumuhiga. Rukhsana. Ba bandi bo mu giko cy'abakende cyo mu batindi baba bari gufana. मुझे जानते। Rukisana, amakuru uranzi se? Nari nzi ko utanzi umusitari nkawe, champion uranzi yewe. By the way, she's Devika. Uyu bamwita Devika, ni mushyashya muri aho. Devika yigira nk'aho atamuzi. Amakuru Devika? Tangira kumubwira, urabona ubundi ni njye kimomi naha ndi byose. Bano barafuha baroba. Dusohoke, dusohoke tujye kunywa akantu, tugende nkugurire ka bereri sha. Ubukene bwose n'inyota wagiriye muri Kigali nyikumare. He, tugende. Amushyira kuri moto sha. Abafite Suzuki baturyanye umwana, baturyanye umwana, niko ibindi birarya sha. Abafite Suzuki nababwira iki? Uraseka iki? अरे बदमाश किसी शरीर लड़की को धोखा दे रहा है। Kiriya kigoryi Shinkari gifatiranye umukobwa udafite icyo azi mushyashya, kigiye kumubeshya. मैं उसको कल एक कोने में ले जा करके सब समझा दूंगा, okay? Ntugire ikibazo Sanju, ejo nawe uzamutwara umusobanurire ko bagiye kumubeshya. Bano ni abana bo mu kigo cy'abakene, baba bari kureba abana bo mu bakire ubuzima babayeho, uburyo bateretamo ibyuki, bo nyine babona nyine baragowe tu. Barakwereka nanone bwacyaga abana bakora siporo, bakoraga siporo bakiga kugira barebe ninde watsinda kurusha abandi. Uko abandi bakora siporo, iyo bari kurya shikarete. Ni urugoryi ruri aho, ni urusani. Iyo bari muri siporo, bamwe bo muri Rajiputi bagira gutya bakabinjiranamo, bafite n'amagare meza cyane, ya magare usanga igare rihagaze vewiti, abandi bafite bwa bugare bwa muserebende bumwe butwara abantu nabwo bushaje. Biriya bigoryi bafite amagare meza, bafite ukuntu baza bakabadepansa, atari uko babarusha wenda umwitozo, ahubwo barusha amagare meza. Ariko biriya bigoryi biturusha amagare meza, ntabwo biturusha ubuhanga. Njya numva hari n'abasobanuzi uvuga Rocky nuko afite mikoro nziza na studio nziza, ntabwo ari uko aturusha gusobanura. Barabeshya, barabeshya, barabashuka. Ndi byose. अच्छा। Ni ibiki? तो तुम जाके इसकी भी complain. None se niba ugiye kubigira ikibazo kuba tubadepanshije? ये बात नहीं है, यहाँ हमारी training चल रही। Turi hano kwitoza, murakora iki hano? किसकी training? इनकी। None se bano niba ushaka gutoza ngo bazatsinde zino nzingo? Dore amaboko wagira ngo ni imifupa. Yakababara muzehe, ibyana byo mu bakire beje kumumenyera no kumukiniraho. गुस्सा करने की कोई जरूरत Mva gisaza, nta mpamvu yo kurakara. नहीं। इसका सवाल है मैं Birazwi hano muri iyi karitsiye ni njye champion yo gutwara amagare, ntawanye nanjye hano wansinda. इस साल भी ये race मैं ही जीतूंगा। Uyu mwaka nzongera nanagutsinde। आगे जाऊंगा। Murebe nk'ibigoryi, wa kigoryi yararakagira umujinya bayazi n'akantu. Papa, reka nkubite Babiloni. Babiloni itarya n'akantu ikwiyemera hiti. Ni rwa rugoryi ruba rwahaze akantu, ni rwa mirikani. बाप क्या बोल रहा है सुन। Barwaniwe, jya wumvira so, bitihise nzagutimbura. Ariko mwandikwe ntica umuntu, nako mumfate ntica umuntu, niko rwo ruvuga, mumfate ntica umuntu. Kugira umujinya mwandike imana ijya no kurya akana ni stress. Rucaho bageze mu rugo kumwe na mukuru we. Mukuru araruzi rugira umujinya, ni rumuna rwa Sanju. Mukuru we yitwa Ratani. Raman चाचा, पाले की Oncle yarabazaniye ibiryo, ni kumwe abaturanyi bagira gutya, yaramuzaniye igiporezo, ni umuturanyi ni wa mukobwa. होगी। Sanju, nguhe ibiryo nzanye. मैं उन सालों को छोड़ूंगा नहीं। Njye bariya bakinga sinzababarira। देख संजू, क्यों बात को आगे Byibagirwe wana, ibyabaye wibarakarira। जाओ, डरते हो तुम। Ariko menya ubatinyaga ramfure। कुछ कहेंगे वो पिताजी से। Batutse papa uraceceka। दम नहीं तुम में। Nimba nta mbaraga ugira, nimba uri inyama yarwo, ntabwo mbatinya, nta muntu ntinya। None kuki wacecetse? हार पिटाई से नहीं होता है। Kurwana cyangwa urugomo ntacyo bikemura। Sanju ठीक कह रहा है रतन। Sanju हमें उनकी बदतमीजी ibyo avuga ni ukuri, nimba barwanye babashoteye mwagomba kubakubita। अगली बार मैं उनको छोड़ूंगा नहीं। Ubutaha bababariye kubera papa, ngiye sinzababarira. Muzehe aramwumva, ariko warwana we। फिजूल की बातें करते हो। Buri gihe uvuga ubugoryi। Eh? Shekhar एक बदतमीज और Shinkari और उसका घमंड। ni ikigoryi, afite ubwibone, afite imico mibi, ariko Ratana azamutsinda। तुम्हारे लिए विलायती Nahisemo kujya kugurira umwana wanjye nanjye igare rivuye mu mahanga kugira ngo ndebe ko umwana wanjye azatsinda uyu mwaka। समझ नहीं आती। Papa, igare rivuye hanze rirahenda। एक एक पैसा। Mwana wanjye, ngiye kubika udufaranga ndukoteze, nibiba ngombwa nzanaguza, ariko ndebe ko uyu mwaka wazatsinda kiriya kigoryi bita Shinkari, ukaba uwa mbere mu mukino w'amagare. Reka turore muzehe. Muzehe acaho. Yaba yumvuye nta kigo baba bamwitayeho, ni ikigo ry'ikirakara kinywa ibitabi. Barakwereka muri cya kigo cyigamo abakobwa gusa. Ejo bundi nibwo narebye muri inbox y'imbuga nkoranyambaga nkoresha, nsanga inbox y'imbuga nkoranyambaga nkoresha habaye nka dortoir z'ibigo byigamo abakobwa gusa, kuko nabonye ariho abakobwa barara inbox zanjye. Kandi si narafata uyikoresha, si njye uyikoresha. Bari hakuno, muzere hakuno atangiye kubika udufaranga arebe ko azagurira umwana we akagare. ये 1000 रुपए बैंक में जमा करा देना। Mwana, wafata iki gihumbi, ugenda ukibitse kuri banki. खाना नहीं खाऊंगा। जी। Muzehe aca ururwana iyo ruri kubona muzehe rurakora cyane. Papa, ndakora cyane, ni njye mwana ufite. Muzehe yagenda, reka reka, rukorera ku jisho. Yewe wana, banzanira intore. Rwo rukorera ku jisho abasaza bagenzi barwo bavayo, Raki na Rafati, bya bisinzi. Sanje washya mwana, umusa afata intore utazaba imbwa. Fata retaba sélectionné, niko itabi buriya ry'intore ryanditseho, niko baryita. Uzarebe ku gapaki, umusa ashyiraho retaba sélectionné, ni itabi ryahiswemo. Ako kanya hari uwaje, ni wa mukobwa mukuru wakunda. Ewega yewega, mukuru ahita abwanuka: muraho, muraho. हाँ, double रोटी। Hari icyo ukeneye? Nkeneye umugati. Umugati? Mwicare, mwicare, tuwubazane. Mukuru akunda kano gakobwa. मैं ताजी बना के लेके आता हूँ अभी। Reka njye kugutekera umugati mushya. Sanju. Petit frère arareba Sanju: jya kuri banki, njye gutekera umuntu umugati. Ja. Oya, waretse se wowe ukajya kuri banki, akaba ari njye umutekera umugati? Karupana wakigoryo, reka njye kumutekera umugati. Sawa, reka nguhe inama rero, grand frère, nkwigishe gutereta. Genda. झप्पी मार के पप्पी ले। Genda umuhe akabizu kuhitamo, wakigoryi we. अरे, यहाँ पर गर्मी होगी। Basaza, mureke tugende, hano hantu harashyushye. Grand frère gutereta, uri gutereta. Muraho mabukwe, muraho, muraho, muraho mukazana wacu, muraho. Iki kigoryi kiba kimuteza abantu. Ah, reka ngukorere umugati. Sasa uyu mukobwa we bafite igaraje, ku buryo buri munsi aba afite imodoka zimwe ziba zanditseho ngo ni izo gusuzuma, barebe imodoka zimeze gute. चलो, ये गाड़ी उनको पता है। Ngo ni garage ese. Ah, imodoka ni iya Wadiya. Uyu mukobwa bamwita Derini, we bafite akagaraje. Sasa buri munsi imodoka bamaze kuyikora, ajya kuyisuzuma arebe ko imodoka imeze neza, ayishyire nyirayo. Umva, reka njye kugura akantu, ariko konza imbehe nubwo nta mukanda mfite, iyi modoka ikaba irimo ibitoro, reka nyibe. Imodoka kirayitije wana, yuzuye ibitoro. Iki kimodoka ku mugani wa Gorowari arayitsindira, karashwa imodoka y'umukiriya muyijyanye, imodoka barayibye. Yeah. Aca kuri bya byana byo mu mbyeyi, imbwa, imbwa Roshiye, Jean Marie, Jean Marie na Bonfisi babanyuze. Jean Marie na Bonfisi murababonye, abacaho kugera hano. Abantu abakobwa batatu, subira inyuma, abakobwa ni batatu, natwe turi batatu neza neza. Rero tugiye gukora umuti, reka dutereteshe imodoka itari iyacu, nka biriya no stress nyamutiza imodoka akajya kuziteretesha. Simubizi rata? Bagenda ugura itabi, genda ugura itabi, tugende tunywa itabi babone ko turi abasirimu. Abana b'iyi minsi, babyeyi, reka mbabwire, banywa ubutabi bagira ngo bagaragare nk'abantu bari cool, bakanywa ibimogi bagira ngo bemeze bagenzi babo, bagaragare ko ari cool. Ariko biriya bintu ni bibi cyane, uyatuma na kiriya urabizi. Ntago tereta uri kumwe n'abagingo, uri kumwe na Rafati na Raki. Ngiye gutereta uwumwe, imodoka arayiba wenyine. Umugingano. Yeah. Mwana naturaburije, araturaburije, agiye gutereta wenyine cyane. Kumbe barakwereka ka gakobwa keza bakita Devika, gashyashya kaje mu kigo bita Queen's College. We yari mu nzira agenda n'imodoka, yabonye icyuki. Yewe ga yega, mwamanye lifuti itera inda. Please नाराज मत होना, मेरे स्कूल के बाद छूट Ntundakarire, imodoka y'ishuri yansize. बहुत problem हो जाए। Bagiye kare, nagize ikibazo, wampaye lifuti? Ah, none se kari njye mukire w'inaha, ngwino nguhe lifuti. Ah, lifuti, umwana wo mu gikoma cya avoka. Ubundi ni njye musore inaha, abandi barabeshya, abandi ni ibyombo byose, bameze nka dabo kwa Bobo. का है। Nitwa Devika. मैं संजय। Ah, nanjye nitwa Sanjay, baranzi na. Wiga muri Rajput? Oya, niga muri Xavier. Dore ngaramubeshya ngo yiga mu kigo cy'abakire cyitwa Xavier. Yabeshye umukobwa ko yiga muri Xavier, biri bya bintu byo kwirarira. Kumva uyu musore ari hakuno ni Shinkar. Shinkar afitanye gahunda na ka gakobwa ka Devika. Kumbe bisi yagombaga kuzana Devika yamusize, Devika yasabye lifuti. Bite Shinka, turakwemera inaha, uranshaka ese? Undi nari ntegereje yabuze. Udahari igiti ntikimugwiriye, izire ngo ukoremo akazi. Thank you. Urakoze kumpa lift. Devika. Devika. इस garden में क्या रखा है? Waretse आलो चलो। Nkagusohokana nkakugurira agakawa. कभी। Uzakangurira ubutaha, hari umuntu tugiye guhura. Umukobwa ajya kwiruka, agiye guhura na Shinkari. Ni ka gakobwa gashasha, abafite imwe barya ibihiye. Umukobwa yaje hakuno ino, asanga abakobwa bagenzi be bigana aho babazanye gukina. Chérie, reka njye kumureba mu gashyamba, buriya ntihari. Ewane, iki cyuki kanyirya inyomeko naga ncika. Akurikira icyuki, yiga mu kigo cy'abakene, yatiye akamodoka, arumva ari byose kuko yatiye imodoka. Bakobwa b'inaha, abahungu bamenye ko mukunda imodoka, wagira ngo mwonse essence. Yasanze umusore yaraje kureba ari kumwe n'undi aha. Uyu we yaraje kureba Shinkari, yasanze ari gutereta undi mukobwa. Shinkari ni umweyesi, iyo udahari ahita afata undi. Mbega umuhungu w'umweyesi, ameze nka Nshuti Joseph. Uyu nawe abona bamufatanya igihanga, ni wari warambeshya caho. Uyu nawe arabibona, reka ngende, uriya niwe mushyashya uri kuri top. Uru ruvayo ruhita ruza hakuno ino modoka. Ndabibonye, umukobwa asanzwe yari agiye kureba ari kumuca inyuma. Reka nigire nkaho nta cyabaye. Tun tun tun. Hi. Bite? Oh hi. Bite, bite? आने के बाद में कुछ है। Ah, wigeze kumbwira ngo tugende ungurire agakawa. Come in, come in. Eh, harya nabivuze? Ah, tugende nkakugurire. None se ko ibintu biriho ruriyemera, ni urwo mu bakene. Devika, Devika, winsiga. Runo rwo rubanza guparikamo rumwemereho. ऐसा दौड़ा। Ariko hari aha ko hari agahungu ndi kubona kari guhamagara kiruka nk'agasazi. Buriya si we ari guhamagara? मेरी बात सुनो। Devika, banza unyumve. Kari agahungu si we gashaka, ariyemera, yigize nk'aho byose ari byose. Twara imodoka, akanyitwara se umukanda ko twawukoreye tutawuguze. Sanju तो अपने आप को बहुत शाना Umuginga mwana amaze kwigira umunyabwenge. उसी से Twibona imodoka adute mu nzira mwana. Umusaza na Arafati ari kumwe nande na Raki. बहुत चिल्ला रहा था। Njye ntabwo nabyihanganira. Abacaho abasa urebe munyinire diro munyine. Muraho mubyeyi nyakubahwa, muraho, muraho baturage b'inaha. आपको कौन नहीं पे Nta muntu utakuzi nyakubahwa. गाँव के Uri inka nyagasani muri iki giturage cyacu, turakwemera cyane. अच्छा माचिस। Mufite ikibiriti mucanire chérie wanjye? Sasa yaje aparika ku basinzi bene data. Buriya barara rero bafite ukuntu buzuzanya bagakinira na diyo. Yaraje aparika ku barara bagenzi be, abarara nabo si kumukina. Umukire w'inaha turakuzi, turakwemera mubyeyi w'inaha. Eh, ni abasinzi baraziranye. Ah, ntabwo nari mbazi n'ubwami. कैसी? Aka karima nabahaye kameze gate? सुना है साल फसल कुछ ठीक नहीं हुई। Numvishe ngo kariya karima ntikari gutanga umusaruro. और पैसों Bose rwose imvura ntiri kugwa neza, nta mafaranga dufite, ubukene. Amufata amafaranga ayaha abasinzi, murayansubiza ariko mu kanya ku mutima. Mbega umusore ufite amafaranga duhuye! Ah, mufate utwo dufaranga. नहीं साहब। Murakoze, murakumbuye. Amafaranga muhaye ni aya verisoma yari kuverisa se? Ikigoryi tugikoreye umuti. Ijambo arahari na bonfisi, cyangwa yahita avuga ngo turamu je. Iryo niryo jambo ryasoza, je gusa. Tumukoreye umuti, je niryo ryasoza. Ah, ya Mercedes yanjye yakize. Yaje guparika kwa नहीं ओह ओह तुम्हारे Papa wariye Benz yanjye, ni gute itarakira? Yaje guparika kuri rya garaje ry'agakobwa baziranye kugira yemere ku mukobwa. हमारी गाड़ी चोर Kuva hari igisambo cyibye imodoka yacu yenda gusa nk'iyo. थी मालूम। Nayo yasaga icyatsi. Oh my God, oh my. Nyagasani, nyagasani! हाल हो गया है देश का। Igihugu cyacu kimaze kuba iki? I hate चोर। Devika, nanga ibisambo. Yaje kwiyemera, yaje kwa Adeline kugira ngo Adeline amukine ko afite n'akandi. None se ufite na Benz wari waje gukoresha? Ese nkubeshye? Ah, umuginga ari gutereta yitwaje akamodoka namutisha. Arangije asohokana umwana hehe? Iwabo. Grand frère, ntundaburize, ntabwo nkuraburiza, ntundaburize. Asohokana icyuki mu gakantine k'iwabo. लेकिन Aha hano hantu nubwo haciriritse ari hatari kubagira ako kunywa karyoha. Icara hano hantu nubwo haciriritse. Kumbe ni iwabo, ntabwo yari kumujyana ahantu batamuzi kuko bari kumwishyuza. Garamfu, ntundaburize. Ah, fata menu, fata menu, ninjye mukire wino. सुनो। Ah, serivasiyo, serviette, ngwino hano. Hamagara serviette. Grand frère yanga kumuraburiza. पिलाना। Zana udukombe tubiri tw'ikawa. Umva. Some pastries Some pastries with French fries. with French fries. Umukobwa yatumye nk'ugiye gufungura resitora: unzanire inkoko, unzanire ifi, unzanire dendo. Hari abakobwa ujyana ahantu wabasohokanye bagatumiza, ukagira ngo inzara yose bagiriye i Kigali bazi ko ari wowe ugiye kuyibamara. Ugasanga usomye ifi, dendo, ipusi, ibintu byose agatuma, akagera n'aho atuma akirida. कोई नहीं। Hari umukobwa musohokana ukagira isoni, agatumiza icyo kurya, ukavuga ati: "Uyu mukobwa inzara yagiriye i Kigali, azi ko yahuye na Messi ugiye kuyimumara." वाकई बहुत अच्छी। वो देखो, वो Umva. अच्छा। Dore bya bigoryi wahaye amafaranga kare, kumbe ni ibigoryi bigenzi bye by'ibikene nka we, mwambwa mwindaburiza. सरदार। Nabyo biravuga ati: "Reka tumukoremo akazi." Ajya yanga kugura byeri iyo turi twenyine, azigura iyo hari ibyuki. Ameze nka Kereti. Kereti nawe agura byeri iyo hari ibyuki. Garamfure, ya mafaranga wari waduhaye, inzara iratwishe, bahise bayatwibagura akantu. इनको भी कुछ दे दो। Ah, bino bigoryi nabyo mu biserivi. Ikigoryi kiri gusa, ariya mafaranga ninde uyishyura? Urakoze nyakubahwa. Ibigoryi byaje kumukuramo akazi. Seriviyete, zana icyo kunywa hano. Ariko ceceka muko arabyimba. वाकई coffee. Ariko Davika, waje hano ngo dusangire ikawa cyangwa hari umuntu washaka gutera ishyari ngo utume afuha umurakazi? तुम शेखर को जानते हो? None se Shinkari uramuzi? हाँ। Yego. और ये भी कि आज उसने तुम्हें Sydney point बुलाया था। Uyu munsi yakwise Sydney, namwumvaga. कल मैंने माल रोड पे शेखर को Ejo hahise बात करते हुए सुना। Numvise Shinkari ari kukuvuga, akubwira inshuti ze. Bimla और ऋचा को पढ़ाने में तो बहुत Yaravuze ngo Kamurana, Bimurana, Rica byamutwaye igihe kugira ngo abagereho, ngo ariko kaweho ka Defika ngo ni iminota mike akaba yamaze gukora akazi, akagukoramo akazi. Arabeshya, atangira kumuteranya. अच्छा। Rica none se yiga muri Queens College? None se uwo Kamurana Bimura we ni abahe? Rica, Mirana, Bimura वापस bigaga muri Sitaramu College, ariko ntibakihiga. Kubera iki? बाबा बेचारे उनसे। Barabeshywa abo bakobwa, Shinkari yarababeshye, uriya wari uri kugutereta. कैसे? Uzi ibintu yabakoreye? Bimbwire, uzi ibintu Shinkari yabakoreye? Nibyo yari ari gupanga kugukorera. Bano barareba abo bakobwa. ऐसी हो गई। Yabagize atya, nyagasani we! Arangije inda arayihakana, avuga ko mu muryango we wabo na sekuru atateraga inda. Iyo. Yabateye inda abakobwa, bamubwiye ngo izo nda zifashe, arababwira ati: "Na sekuru ntiyateraga inda," ngo na se ntiyateraga inda. की बहुत पुरानी बीमारी। Shinkari ni ubwo buryo akoramo, nawe yashaka kugutera inda. उसने आज मेरी इंसान Kandi ni boyiro. बदला लूंगी। Urabizi, umuginga ngomba kumwihoreraho gute? साथ दोगे? Uramfasha kwihorera? Yego, mfasha natwe tujye kwihorera kuri Shinkari. Mbega ikigoryi! अच्छा, अगर मुझे तुम्हें कांटेक्ट करना हो तो मैं Wese nzaguhamagare kuri nimero yo ku cya kigo wambwiye cy'abakire cyitwa Xavier? Yego. बहुत बदमाश Sanjay. Oya, kuri kiriya kigo hariyo ibigoryi byinshi twitiranwa. Phone number है। Uzampamagare kuri 202, amuha nimero y'iwabo. Sawa sawa, kangwerekeze nta n'atanu aba afite. Umva, fagitire tunywereye muyishyire muri ka gakayi kanjye, muzakazane tubishyure. Kumbe nta n'atanu aba afite. Garamfurere avayo. हाँ इधर से। Jugunya karake hanze. Arafati, wambwa we, sohoka! Yari yaje gutereta. Tugaruke muri cya kigo Queens College. Shekhar से मिलके बहुत सुधर रही है। जब पेट ऐसा हो जाएगा ना। Kariya gakobwa kuva kahura na Shenkari gasigaye kagenda kameze nk'akari kugenda mu kirere. Ni bwa bukobwa bwiga muri Queens College. Shekhar सच में ऐसा लगता है? Nimba Shenkari kameze ibyo bamuvuzeho. Sanju कौन है? Ese Sanju uvuga ni uwawe uri kugutereta? Handsome Rukhsana. Ruxana, uzi Sanju? तो शेख से बदला लेने के लिए। Tugiye gufatanya, twabaye inshuti kugira ngo twihorere kuri Shenkari. फालतू है। None se Sanju ntawe ari we? तू भी नहीं। Ntawe ari we. जो लड़का माचिस की एक तिली Ibaza umuhungu uhura na bagenzi bakabaha amafaranga 200 ariko b'abakene. Sanju twamukuye ibyinyo, yaduhaye de, Sanju yampaye 100, mwabigoryi mwe, ndayisubije mani, narindi gutereta, mwankoreye umuti. Aya ni aya papa, ndayamusubiza. आपको बता देता तो क्या? Ibaze iyo tubwira Devi ukuri. मुझे कहाँ से दोस्ती करनी है? मुझे तो शेखर से बदला लेना था, सो ले लिया। Uriya mukobwa sinashaka kuba inshuti nawe, ariko ubwo ashaka kwihorera kuri Shinkari turaza kubikora, turihorera. Barakwereka Ratani, wa mukobwa akunda, agiye kubona uriya mukobwa akunda ataye agapapuro, yarabibona na mukuru arabibona ko umukobwa akunda ataye agapapuro, yarabibona ko ataye agapapuro, uyu aragatora agakenyereraho. Garamfure, umukobwa ukunda ataye agapapuro, ndagatoye. Petit frère, ako gapapuro sharataye. हाँ बेटा। Bazana amasahani abiri ya samosa, agapapuro ataye, kureba agapapuro kariho ubusa. Garamfurere kabonye ntora agapapuro ka chéri we, wahita amutuburira ni ururara ruzana agapapuro chéri wa mukuru wataye, ruza kukandikaho, ruhindura umukono: "Chéri wanjye Ratani." Rwigira nk'aho ari uriya mukobwa ruwandikiye Ratani. Ratani dore ngo arataha. Petit frère nabonye atoragura agapapuro chéri wanjye yataye. Wabona chéri yari yanzirikanye, yandanyandikiye akantu yasanze riri kurya imineke. Musa, bimeze bite? Vipi nigga, vipi nigga? Grand frère aba ashaka uruhu urugero rwiza akihagararaho. बाबू से जो पर्चा गिरा था। Karipana nkunda yataye, Karipana yataye agapapuro, kuki utakamushubije? हाँ, मेरा। Nabonye izina ryawe, izina ryanjye। कहाँ वो? Waribonye? सीढ़ी की कीमत 20 रुपए। Kari agapapuro kugira ngo nkaguhe chéri wawe yataye, urampa amafaranga 20 cyangwa 10 nkugabanyirize, nta n'atanu naguha. Sawa nyine, byihoreye, nabonye izina ryawe gusa yari yakwandikiye yigendeye. Ruco, umva petit frère, ni garamfu agapapuro ubwo hari izina ryanjye uriya mukobwa rero। ये लो 10 रुपए। Fata 10 upfushe, 10 reka mpfushe, ariko rifate nk'impano ya Diwali, ntugire ngo ni agapapuro nashakaga. Gahenda agapapuro chéri wawe yakwandikiye। यार। Fata sha, ntarisubira। पढ़ ले, शायद इसमें कुछ खास बात लिखी है। चल चल। Gasome, wabona harimo ubutumwa bwawe bwihutirwa. Grand frère aba yigeze nk'aho atashaka kwerekana ko akunda uriya mukobwa, ahita afata agapapuro abonye cyafite cya petit frère kigiye. प्यारे रतन। Chéri wanjye Ratani, ni rwa petit frère rwabyanditse. Sinzi ibiri kumbaho muri iyi minsi। मैं तुम्हारी ही सपने। Buri munsi ndakurota iyo ndyamye. Uyu niwe wabyanditse. Uyu munsi nijoro hari ikirori cya Diwali। जमा होंगे। Abahungu n'abakobwa baraza kuba bahuriye mu gasantere। मैं तुम्हारे हाथ में लाल गुलाब का फूल। Ndaza kuza mfite akarabyo k'iroza। तो तुम्हें। Nawe nuza ugafite, ndaza kumenya ko nawe unkunda nk'uko ngukunda. Ukwandikiye ni Karipa n'ugukunda. Yewe ga, yewe ga, yewe, kumere rwa petit frère rwabyanditse. Grand frère nawe arishima ati chéri yanyandikiye, rwicinya icyara. Nijoro ni ikirori, ni iminsi mikuru, bagira iminsi mikuru, usanga bafite Diwali. Yagiye kubona abona ka gakobwa bita Karipana. Mva mwana muto, uriya mukobwa ubona Karipana, genda umuhe kano kandika, umubwire ngo ni mukuru wanjye Ratanu ukamuhaye. Wari guteranya impande zombi. Karipana, dore urwandiko Ratanu aguhaye akoherereje, ni mukuru, ni rwa Sanji rwanditse. Chéri wanjye Karipana, sinzi ibyambayeho muri iyi minsi, buri munsi ndakurota। तुम जरूर चौराहे पर आओगी। Uyu munsi uraza kuza hari bubere ikirori। का फूल हुआ तो मैं समझ जाऊंगा कि तुम भी। Nuza kuza ufite akarabyo k'iroza, ndaza kumenya ko nawe unkunda nk'uko ngukunda. Yewe ga, rwabateranije, nta n'umwe wandikiye undi, rwarabateranije, buri umwe amenya ko undi yandikiye undi. Reka mfate akarabyo k'iroza, Ratana aze kubona ko mukunda. Aho nkoze umuti ndamu je niyisoza ubundi tu niko jambo aravuga n'umupagasi we dabo ibyombo byase ntegera mbimare kajyasi। सबके सब क्वींस की लड़कियों के दीवाने हैं। Abahungu b'inaha basereye abakobwa bo muri Queen's College। पर अकेले नहीं देखती, हमें भी वही करना चाहिए। Kandi abakobwa muri Queen's College ntabwo bajya bareba abahungu bacu babaca amazi। तो इतराते हैं और भाव में। Abahungu bameze kimwe, iyo uberetse ko bakunda bakwiyemeraho, अच्छी ariko iyo wikomeje nabo bakwirukaho. Ako ni akantu abakobwa bavumbuye। तुम्हारा गधा। Umva, nimba mubipinga mujye mwikomeza ku bahungu, murebe bazajya bahita babereka ko babirukaho. Uyu ari kunywa intore niga akaba kibye. Funga umunwa, turagura turaheba। ए, वो देख। Babasa abana makuru bafite akarabyo kiraseka, nicyo cyabikoze, cyamukoreye umuti. Ni je nyine tu niyisoza ijambo. Yewe ga, yewe ga, reka tubaryuzure. Garampfuwe gara ko ufite akarabyo k'iroza, reka turebe aragahisha. Ufite akarabyo k'iroza, afite akarabyo k'iroza we, reba, uzi ko na Karipana afite akarabyo k'iroza? Bisobanuye iki ubwo? Kandi nicyo cyabateranije, buri umwe azi ko undi yandikiye undi. Nagukoreye umuti kwaje. Ngiye guhamagara Anjali aze hano, ngiye guhamagara Adeline tumubaze. Anjali. We Adeline, va hano। उसे ना कर। Wijyayo, mwangire. Abahungu iyo beretse kubemera baraguca amazi aranga. Come here. Anjali, va hano। उसको बोलो पतली। Mwiryeho, mwiryeho। ए, पतली गली। Wenda kwiyamye condanze, aramusebye, barandaburije। बहुत जल्दी चल गई है क्या? Anjali, rekera kwigira umunyabwenge, vayo hano, karashika. Mwiryeho, hagarara, ntujyeyo। कहती हूँ तुम इधर आओ you. Nanze nawe, vayo hano wanuma we. Iki mwiryeho, avayo n'umujinya। अरे। Gwiki? Ah! Aramunaga. Umunsi habaye ikirori, ni mu gakaritsiye. Bimeze bite? Eh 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 eh, katurori, baramwomeka, baramwomeka, katurori, baramwomeka. Hey, hey! Baramwomeka, sore bamukurikiye. Chéri, umva, iyi perimi ntabwo nayitoye, nta nubwo nayiguze, ndi byose. Agenda yemera ku mukobwa, katurori. Nakubwiye, umusore yabeshye umukobwa ko ari umwana wo mu bakire, ko afite amamodoka menshi, ko yiga mu kigo bita Xavier cy'abakire. Kumbe umusore ni umukene. Bya bindi abasore mugenda mukigira ibyo mutari byo, mukabeshya abakobwa b'abandi. Buriya nimba hari ikintu gikubitisha, kwereka umukobwa ko ufite amafaranga ntayo ufite, namwe yakonsomye ibyo utari bushobore kwishyura. Mwabigoryi mwe, muza kwangiza isoko ryacu. Umusore yikinnye kugera hano, inka ziri mu muhanda. Mu Buhinde biracyariyo, baragirira mu muhanda inaha ntabwo wabibona, ni mu kiraro. Umusore azinga imodoka. Shere, kuri kumbona nakubonye. Imodoka arayizinga, parika nabi, yeah. Bakurikiye umusore ari mu kamodoka yatiye, ari kwemeza icyucya cyereke ko ari byose. Hari umuhanzi yitwa imodoka yizana kuri rwa rugo rwa mukire nyine. Imodoka, umuginga araducitse, yazanye imodoka mu rugo rw'umukire witwa Tapari. Wibuke Tapari niwe nyiri iyi modoka. मुझे ये मेरा घर है। Munzanye hano niho iwacu. ये तुम्हारा घर? Iyi nzu ni iyawe iyi? None se ubwo ari iya papa, ngewe ugira ngo si iyanjye? Hano niho iwacu, nyagasani. कि मुझे कहीं जाना है। Reka ngende mbwire papa ko ngiye kugusohokana, musabe uruhushya. Mu rugo barakanira rero, kurya ubona ari no mu bakire, kiramubeshya. Yewega yewega, mbega inzu abamuzi ko wagira ngo ni nk'imwe ya Rocky. Sere kugera hano, uru rugo nta nubwo aruzi. Areba ibyabaye muri uru rugo, areba nyiri iyi modoka azanye bayikoreye yujuje miliyoni 200. Miliyoni ntangahe? Ntago ndebye neza. Kwa kundi abakire tugira gutyo, ugasanga nimba wujuje miliyari watumiye abantu kugira ngo baze muserebure ko wayujuje. Mbega umusore dukunda n'ukuntu acisha make! Se ntabwo nari nzi ko waba ari mu gikoma cya avoka. Karabwanuka. Yewega yewega, mbega umuhungu w'umukire! Bakunda inote, byo turabizi. Ese mbabeshye? Bakunda, mbega umukire, afite inganda, niwe Tapari. Umusore dore ngo arabeshya umukobwa ngo iwabo ni mu bakire kandi ari mu bakene. Ubundi umuntu ugikora ibi bintu, nimba uri kureba iyi filime ukibeshya, wigira uwo utari we, ukabeshya abantu iwacu ni mu ngaga, ni ububwa. Naho kugira ngo buriya ngo umuntu agukundire icyo utari cyo, yakwangira icyo uri cyo, uko biba bimeze. Excuse me sir. Yasanze abakire bari kuganira. जा रहा हूँ आपकी गाड़ी लेकर। Nyakubahwa, nari nkuzaniye imodoka yawe ivuye mu igaraje. Imfunguzo z'abapagasi banjye. कर रहा है। Ariko moteri ntabwo irakira neza, nimba nayisubizayo sinzi. 10 दिन के बाद गाड़ी लेकर। Imodoka yanjye imaranye iminsi 10, urambwira ngo uyizanye moteri ntirakira. Wibuke yayizanye batarayikora. यहाँ के जितने लोग Commissioner wa polisi, abaturage duturanye ni ibisambo. हैं, तो रख लेते हैं। Batwara imodoka mu igaraje bakayigumana, sinzi ibyo bayikoresha. Umukobwa kure abona wa musore Sanju bari kumutuka. Ese papa we kari kumutuka? Buriya disi wabona ari bimwe bya papa n'umwana, wabona ari kumutuka. Umukobwa ahita ajya no hirya kugira ngo umusore adaseba. तुम जैसे लोगों को Wa gisambo we, abantu nkamwe nzi uburyo mbakoraho. इसे चाबी दो, इसको यहाँ से निकाल दो। Fata imfunguzo tuzajyana mu rindi garaje, usore ino nzererezi. Sohoka wa mbobo we. Baramusohora, baramusohora. Umukobwa ari hano aza yarakaye cyane, ni umurara. घर Sanje. शानदार है। Inzu yanyu ni nziza. Ararakara, ndabizi. तुम्हारे डैडी नाराज हो गए। Papa we yakurakariye se? Ibisaza by'iyi minsi se ubizi baviye. मैं पार्टी में देर से Yandakariye ngo natinze kuza mu kirori cy'abandi bakire n'abo muri famille. अब तो मैं taxi Nanjye mise ndakara, mujugunyira imfunguzo z'imodoka, ndamubwira ngo twara akamodoka kawe tugende ngo utegere tagisi. Umusore ni umurara, ngo papa mbwiye nabi mpita ndakara, mujugunyira imfunguzo z'imodoka ye, twigendere ngo utegere na tagisi. Chérie, kiriya gisaza tuzareba aho bizaherera. Ariko chérie, umunsi nzaba ndafite ubutunzi uzankunda, Devika. अगर मेरे पास Ubu butunzi ubona n'izi nzu mfite, बंगला umunsi nzaba ntabifite, क्या? Ese uzankunda? Yego. Ngwiki? नहीं। Nako tubireke, nako tubireke. मैं चाहती हूँ तुम कह Sanje, हो icyo ushaka kuvuga nacyumvishe. कहूँ तो तुम मेरा विश्वास करोगे? Basi nanjye reka ngire icyo nkubwira. Ngaho mbwira, umva. जब मैं तुमसे पहली बार मिली थी, Bwa mbere mpura nawe, कौन हो, ntabwo nari nzi uwo uriwe, ntabwo nari nzi ko iwanyu muri abakire. तुम्हारा इंतजार था। Byari bimeze nk'aho nari ngutegereje. Sanjay. मुझे पैसे से कोई Sanje, ntabwo nitaye ku mafaranga iwanyu bafite cyangwa ko muri abakire. तो तुम मेरे लिए वही रहोगे जो आज। Niyo waba nta mafaranga ufite ahazaza, njye nzakomeza ngukunde, ngufate nk'uko ngufata. Ndetse reka nguhe n'impeta ya zahabu. Uyu mukobwa ni uwo mu bakire, wahaye impeta ya zahabu ni umusinzi, aragenda ayigurane bamuhemo nguvu cyangwa bamuhemo inzoga yitwa cunda. Umuntu we niyo wanyibagirwa, njye sinzakwibagirwa. Ewe aha umukobwa bigaragara ko afite umutima mwiza, disi atamukurikiye amafaranga. Minute लगेंगे। ठीक है। मैं अभी आती हूँ। Uyu mukuru aba yaje kwikoreshereza akagare, ni Ratani, baraturanye, agenda yinywera akantu mu rugo hafi aho. ए, इधर ला। Umusoma amazi, nakoze umuti, ndi kumwe na Miss w'isi. आग लग गई। Garamfu. मोहब्बत की आग। Umva, ndi ku muriro w'urukundo, urukundo ruri kuntemberamo. आह, Yewega yewega, iyo urya neza, iyo wihaye uba warihaye we. Umva, asoma ya mpeta bamuhaye. Wabonye twebwe ubundi dukora umuti, dufite farumasi. Iyi ni zahabu nyine, ni zahabu. और ये किसी के कांपते हाथों ने धड़कते दिल के Hari umuntu wambaye impeta, intoki ze ziri gutitira, umutima we utari hamwe. Yitwa Devika. कहानी। Yitwa Devika. तो झूठ बोल रहा है। Urabeshya, Devika ntabwo yaguye impeta. None se nkubeshye, nkubeshye? भाई, तुम ठहरे Muvandi. कौन type के आदमी? Wowe nubwo wenda ubona abakozi bawe uri umusore, समझेगा। Abasore nkamwe bo muri modeli twigana ntabwo mwanyumva, ariko ngiye nkora akazi. Ubundi iyo duterese ntibatereta. मुझे एक बात बता, तूने Umukobwa aza kubumviriza. अभी तक None se umukobwa aramubwira ko umukundo ya ntabwo ndamubwira. कहना मुश्किल होता है क्या? कोई मुश्किल नहीं, बस फैसला करने की बात है। तूने फैसला कर लिया? Umukobwa yaje kumviriza atinze. मैंने फैसला कर लिया। Ese wari wafata umwanzuro? Yego. कहना क्या है? Uraza kumubwira ngo iki? Umva, uwo mukobwa nidura ndaza kumufata mu ntoki, और आंखों में आंखें डालकर nindangiza murebe mu maso. Uyu yagira ngo niwe bari kuvuga, buriya sinjye ari buze kubibwira. गोरे। Ataragira ahita abona abasa arafa. अरे खास बात है। Tujye kugenda mbagurire akantu, abasa mbabwire ibyambayeho na cyacyuye. 16 तो हो गया है, इसे कल लगा दो तो चलेगा? हाँ, ठीक है। Umva, igare ryawe waretse nkazarikoresha, nta kibazo, nzaza ejo. Wa mukobwa Adeline. हाँ अंजलि, मैं तुम्हारा Ah, Adeli. अच्छा। आओ यहाँ बैठ। Narindi mu nzira nje kukureba koko. Ye, ngwino wicare hano. Agakobwa gakunda uyu musore, gusa umusore ntabwo ajya akitaho, ntabwo akiteza. वो गाड़ी तो मैं वापस ही ला पाया उस Imodoka yawe ntabwo nayigaruye. मुझे तो पहले से ही पता था। Nari mbizi. Karamureba, ni ka Adeline. Umusore ntabwo agakunda. Adeli, hari icyo nshaka kukubwira. कहो। Ni ntabwo gisanzwe, ngaho mbwira. Amufata akaboko. समझ में नहीं आता कैसे कहूँ। Sinzi ukuntu nabikubwira. क्या सोचोगी कि अचानक संजू को क्या हो गया? Ushobora kuba wakwibaza wenda ngo Sanju nahindutse. Ntabwo uri bunseke ninkubwira, ntabwo nguseka. Amufata mu kiganza nka kumwe avuga ngo uwo mukobwa azamubwira ko amukunda. बात यह अंजलि की। अंजलि! Adeli, ukuntu umeze, Anjali, Adeli, papa vayo. चलो ऊपर, खाना निकालो। Ngwino ungaburire warwana we, niryamire. Uraho urasamye, uri kumwe n'ubuhungu. हाँ, बोलो संजू। Ratambwira, komeza umbwire Sanju, ugiye kumbwira iki? कल कहीं अकेले में चल। Oya, ntaribi, nzakubwira ejo turi na twenyine, sibyo? Bye. Amuha n'akabizo ku itama. Sasa umusore afata uyu mukobwa nk'inshuti isanzwe. Umukobwa akunda uyu musore, yabonye Sanje ari kwiruka abyina, agira ngo Sanje aramukunda. Sanje bamufata nk'inshuti gusa, ahubwo afite umwana wo mu bakire yakunze, gusa yamukunze amutereta, amubeshya. Kujya gutereta wigaragaza uko utari ni bibi. Buriya umuntu ntazagukundira uko utari, ahubwo azakwangira uko uri. Iyo ni inama babagiriye mwa bwana mwe mujya gutereta mwigize uko mutari, musohokana abakobwa, mubameneramo fagitire mudafite. Mperutse kujya ahantu ngiye kunywa fanta, ngiye kubona mbona amuzaraje n'ubukobwa nka butatu, nta nubwo tuziranye, simuzi. Wambabariye kuriya mwana nasohokanye, amafaranga aciriwe yakonsomye byinshi, ngo ahangahe se mpasamiri nyine, ndamwumva nyine ndayamuha, ariko biriya ntabwo ari sawa. Umusore yiyeretse uriya mukobwa ko ari umukire. Nimba yeretse umukobwa ko ari umukire, umukobwa nawe ubwo aramukonsoma nk'aho ari umukire. Ah. Reka mbe nywa ku mazi, ndaje mu kanya. Iracyari George Wohi Skandari. Umusore akomeje kubeshya umwana wo mu bakire, amwereka ko ari umukire wa danger, ngo papa we yitwa Tapari. Tapari ni umukire, ngo inaha bazi, ngo isi arahumura. Ako nino buri kanya bareba ya mpeta bampaye fiançailles. कल तो मुझे भूल Iyi mpeta uzayigumane nk'urwibutso. भी ना भूल पाऊंगी। We niyo wanyibagirwa ahazaza, ngiye sinzakwibagirwa. Yewana Sanju, yego papa. ये 5,000 रुपया bank Mwana wa, fata ya 50 ugenda uyabitse. Papa asigaye amafaranga. Asubuhi na mchana, magharibi, usiku, Bwana uwe nasi kama ulishavifanya tangu zamani. Mana nukuba kera tukuri mu nda ukomeje kuturinda, ukwiye icyubahiro. Oh, Mungu mshukuru, muimbe sana, Satani akimbilia mbali. Oh, Mungu shukuru. Mungu ni vyote mu maisha yetu, anatulazima nguvu na tunangali. Pumuzika muhe umutima wawe awuturemo none n'iteka.